Racing Aure Rokabusa eo anamindy re amahora stadio lokay. Ese tubaye kaze kuri amahoro stadium kabisa ibintu bimeze neza kabisa eh bega stade amahoro bega we kuri hano hose TV muri stade amahoro eh hebona stade amahoro hano hose TV mara ibona ngi VIP VIP ahana abanyamakuru bazajya baba bari yes tubaye ikaze kuri amahoro stadium kabisa kuri hano hose TV twageze muri stade amahoro aharimo kubakwa kabisa stade amahoro yaruzuye mwimbere dere nguko ukuntu imeze bayita hano hose TV y'abanyarwanda ubyemere cyangwa ubyange hano turi muri stade amahoro murayibona yewe ga yewe dore visit Rwanda ariko murayibona hano hanga ukuntu iba bayi branding buri kanya company bita Suma tarengi kabisa ewe ga yewe ga we dore kuri hano hose TV twabatemberere rwose muri stade amahoro kabisa dore ni darapo y'igihugu muri televiziyo za rutura dore VIP dore naho abanyamakuru bazajya babari abanyamakuru aho tuzaba tuba turi kabisa ngaka 5 kuri 5 yewe ga yewe gari bayita hano hose TV bwa mbere mu mateka hano hose TV gutembereje stade amahoro twibereye mu live eh na murumva ukuntu bimeze reka nkwereka ukuntu amatara yaka dore ukuntu yaka dore ukuntu agenda yaka urabibona reba ukuntu agenda yaka we dore we Thank you.
Yes, stade amahoro rero tukaba turahitashe hano kuri stade amahoro rwarutabura ndamubona rujyo ndamubona nange nkunda match ndahari abo bita ba feza barahari ndabona abantu benshi bajye batarukaje kabisa abafana b'ikipe ya sport batashe stade amahoro kabisa kumugaragaro ba wanyanza ndababona kabisa benshi kabisa nababonye ibintu ubona ko ari byiza cyane kabisa abafana ba sport batashe stade amahoro kabisa ubona ko ari ibintu byiza cyane rero kuri hano hose tv twasuye stade amahoro nkuko rwose mubibona aho bita ba marayika ndababona kabisa n'umwe mu batekinisiye bagiye batandukanye aho bita ba kwini bazamuda abandi rwose ndabona kabisa stade amahoro rero bayitashye kabisa murabona kabisa ku mashusho meza cyane kabisa muri stade amahoro uwo bita vava vava nawe ndamubona abakunzi ba sport murabibona stade amahoro yatashwe bwa mbere n'abakunzi ba sport n'abafana ba sport so nanjye ndajyamara nanjye ndajyamo ariko ngaba rero kabisa urababona ni benshi cyane stade amahoro ya ni VIP murayibona neza cyane harimo icyo bita visit rwanda mu kanya gato bacuranze akaririmbo ka sport rwose turimo ahangaha ubona ko ari byiza cyane reka rero mbatembereze stade amahoro kabisa nyibereke impande n'impande bayita hano hose tv niwumva hano hose tv ujye uvuga uti kabisa ni cano cyangwa se ni tv y'abanyarwanda hirya no hino mu gihugu twebe twabagereye kuri stade amahoro kabisa tuyibatembereza haba harimo visit rwanda urabona iki televiziyo cya rutura kuri nuza urabona ibikamera kabisa birimo hano ewana televiziyo giterevizo kinini cyane kabisa mu nguni amatara aba yaka agenda yihinduranya nk'ay'iburayi ewana ubona ko ari ibintu byiza cyane abafana ba sport mwababonye benshi cyane ariko mu kanya gato cyane ndaza kubereka n'abafana ba perefisi by the way ntimujye kure abafana ba perefisi mu kanya gato cyane ndaza kuba mbereka abafana ba perefisi nabo muri stade barahari mutaza kugira ngo ni stade yatashwe n'abareyo gusa ariko abareyo nibo bayinjiyemo bwa mbere ubona ko ari ibintu byiza cyane kabisa stade amahoro kabisa kimwe mu bikorwa gikomeye cyane kabisa hano muri stade cyangwa se muri iki gihugu iki gihugu kabisa kirakeye banyarwanda kazi namwe muba hanze y'igihugu kabisa simba beshye ibintu ni wa bobo ni wa nene murabibona ariko ibintu biraryoshye basi dore sitade ewana ubona ko kabisa ibintu ari sawasawa kabisa bita visit rwanda abanyacyubahiro murabona ahantu bazajya baba bicaye ariko murabona ahantu abanyacyubahiro bazajya baba bicaye uzajya abafite ibihumbi ijana amadorari ijana cyakoze tujye twemera rwose ibintu ubona ko ari sawa cyane kabisa stade amahoro abafana bayitashye kabisa iyo bavuga ati bwa mbere mu mateka hano hose tv rero turahababereye kugira ngo ibintu tugende tubagezaho murazibona ariko intebe reka nzuminge mbereke gato cyane kabisa ikintu cya mbere usangamo nicyo bita visit rwanda ku mavidewo yabanje mwayabonye iya mbere twabanje kubakorera mbere y'uko dukora akangaka mwabibonye ko no hano ahagana hasi hazajya haka icyo bita visit rwanda hantu hose kabisa visit rwanda igomba kuzajya iba ibihari stade mpuzamahanga ya mbere muri east africa kabisa ubwo nanjye mu kanya njye urimo kuvuga mu kanya ndaza kwishyiramo nanjye video mu mboni ngaho rero kabisa ewana mo imbere amahoro stadiyo mu kabisa n'abafana b'ikipe ya piyara twari turi kumwe kabisa muri stade amahoro mutaza kugira ngo n'abafana ba reyesi gusa twari turi kumwe kabisa muri stade amahoro ewana kabisa murabona abafana b'ikipe ya piyara nabo barahari nk'uko nababwiye kabisa abafana b'ikipe ya piyara nabo bari bahari kabisa ngaba kabisa
Yes rero turi kuri stade amahoro kabisa nkuko mubibona. Stade amahoro kabisa murayibona neza cyane. Murayibona neza kabisa muri VIP neza fresh. Ewa nano kabisa ewa imbere cyane. Gusaba gukoresha internet ya Mango 4G. Yes, ntucikwe n'aya mahirwe kuko ubu umukiriya mushya ari guhabwa gigabyte 10 zimara ukwezi kubuntu. Ikaze mwisi yabihebe muvuduko wa internet ntagereranywa kandi ihendutse kuruta izindi mu Rwanda. Mango 4G. Ganisha bya Mango 4G rikwegereye uhabwe sim card ya 4G na gigabyte 10 za internet zimara ukwezi kubuntu. I promotion iri gutangwa hose mu gihugu. Ikitonderwa I promotion ni y'abakiriya bashya ku murongo wa Mango 4G. Kumbi ni bisobanuro hamagara umurongo utishyurwa 2550 cyangwa usura urubuga rwa Mango 4G akadomo rwa Mango 4G Truly 4G Network.